Umva nyine, kanze ngo Nawe aje ankunda. Umva nyine, reka mvugiye mu nzu, ubwo turavugana, sibyo? Isahise ngukunda. Ngo boro urayishaka, boro urayishaka, boro urayishaka, boro urayishaka, boro urayishaka, boro urayishaka, boro urayishaka. Uyu ni boyfriend wanjye. Mwa wakora iki se? Wanga inka, wanga n'igihugu. Ni uko inkono yanjye ntayo mfite. Ushaka iki? Ukingure ngasanga uje kwiba, ni uguhita ngurigasuka. Dekura, ntabwo unzi igihe. Ariko kuki baravuze kuki? Aha, dekura isa, dekura. Bya bisambo Isa, dekura. Babohereje ngo muze mwibe kwa mabuja. Dekura. Oya. Ma wa ubwo se ufashe? Oh, ni wa mukobwa mabuja yigize umusilamu, niyo mpamvu utahaga ijoro ryarihinda. Namase. Iyo wirirwaga imana Funga izawe. urwo rugi tuvugane. Ni imana ibizi. Funga urwo rugi. Mabuja atari yaza se? Ah, n'ubundi ni akazi kawe, ni we yagize Gabanya umusilamu. amagambo, gabanya Ibyo amagambo. birakureba. Sigaye ndinjirukanye. Yewe isa, njye nawe tumaranye imyaka ingana? Nyinshi. Tumaranye imyaka ingahe ku buryo umenyeye? Ariko Dekura, dekura. Umva nkubwire. Isa, dekura. Ni ukuvuga ngo ubundi inyogoye wagira ibikosa n'akangari, ibikosa bya inyogoye namwe mwese murabizi. Ndetse nsigaye njya mu rugo ngasanga yafunguriye abahungu b'utugegera utamenya ngo n'utwahe. Turi kumwe na mushiki wanjye, ntabona natashe, ugasanga nkomanze nk'isaha yose yicaye ku gipangu ntamfunguriye, nacyurira ngasanga yasinziriye ku gipangu. Ndetse ubwo mwavuga ngo ni umuzamu. Ni ukuvuga ngo ubundi ikintu tugushakaho nk'umubyeyi, urabizi papa, nawe turakwemera cyane, ikintu uradukorera, dushaka kugira utwirukane uriya muzamu, uzane undi muzamu, turatubwira ikintu akacyumva, kuko urawe nawe urabizi ko atumva. Ntuzashye urazana ibyo ngibyo. Numenyere. Jewe mfite akazi hano. Wamaze. Urampembaga. Wamaze, niba nakwemba ni Uri umwana wa mabuja, okay. Ubwo tuvugane nk'abantu bakuru. Njye nawe tumaranye imyaka ingana? Winsekera amarira guseka, ushobora kunyereka umenye. Nakwemvenutse. Wikunyutse. Nasabye. Ushobora gusa tukongera gushwanyura. Mba ndi None mu kazi, Ah! bro. Gabanya amagambo tuvugane. Abantu bose baza hano ukabasubizayo. Ko wagira uri zawadi. Namaze. Wagira ni zawadi, ni wawe. Ntabwo wankora wowe, hano ni mu rugo, wantwaye iki? Umukobwa yabaye iki? Wowe uri umukozi, cyangwa nakwirukanisha, cyangwa njye nakwiruka. Kugira ngo ubone ko uzaje urazana Simufate ingirigiri. nk'igisambo man, simufate nk'igisambo. Njye nawe tumaranye imyaka ingana ku buryo umenyera? Ndahembwa. Nakuze yewe, turi gusangira, wowe uri gusangira nawe muri salo, nicaranye nawe wicaye. Icyo kunywa natuje Umva gusangira. rero, umva rero nkubwire. Ni umureti. Ah, umva mani, gabanya amagambo. Eh, Ndakaye. ubwo uvira hepfo wamaze gushwanyuka. Urambona ute? Ahubwo se wowe nujya uzana n'imodoka ukavuza amahoni bikaranyanje gufungura kandi ahari se, urumva urakwiriye kwirukanwa rwose. Sawa, ubyigeho nyine nawe ubyumve, nawe urasanga ari ibyo. Hey, ikibazo cy'amafaranga se bo, amafaranga reka nka saa 10 hari boro mfite. Hari boro mfite kano kanya ubu ndayifite, ndayifashe ngiye kuyigurisha, ndahita nkubwira amafaranga nka saa 11 araba yabonetse. Siko nagutenguha se bo, amafaranga yo ndaba nayabonye rwose, nawe urabizi ko nagutenguha, amafaranga ndaba nyafite. Ni neza. Natwanyutse rero, winsekera nkayakura. Mabuja akambara Uva, nka uva, guca. ziba. Zingo ameze. Isa ziba. Zingo yabyaye umukobwa yamukurikiye. Waziba he. Ego. Nakubwira ikintu ntucyumve, uzo umva nyegereje, hazagira umuntu wongera kugaruka hano ukamusubizayo. Isa uranzi. Kubera uri umukobwa wa mabuja. Uranzi. Ziguri. Kugaruka hano, hazagira umuntu wongera kugaruka hano ukamusubizayo, kandi undi muntu aje kundira. Isa, njye nawe tuzakomotana. Inshuti yawe. Uri kunywa. Umuhungu cyangwa umukobwa? Ushobora kuba uresha uko. Umuhungu zamucucumira hano. None se ubundi umukobwa Cyangwa se umukobwa umukobwa yaza mugenzi gukora icyaha ni abahungu. Hazagira umukobwa wongera kuza hano, Isa, ukamusubizayo, Isa, nzakwereka uko. Ugira imana mabuja wenda aze ntari hano. Nzakwiyereka, Isa, ndasenga. Aze nsohotse, Ubu, yinjire ntari kumubona. wanyuriye. Wageze aho utakagombye kugenda. Hazagira umuntu wongera kugaruka hano. Umukobwa Gusa mugenzi njye wawe nawe, kwinjiramo hano njye urabyemerewe. nawe, njye nawe tundeba, tuzabonana. Hazagira umuhungu wongera gukomanga hano akavuga atashaka njye, ukavuga ntagahari. Uramfatiranya, uramfatiranya, uramfatiranya. Tuzicana. Si umuswa nindisha. Ikintu baragihemba. Ko nindisha Ikintu ijoro. Ibiryo byo mu rugo, ariko barakomanga kikababwira ngo ntabwo mari kanyo. Wowe uramenyere, uranzi. Nuko nindisha ijoro. Ntukabone tuzenguruka nawe ngo duhurire hano cyangwa duhurire hano, ugire ngo njye nawe turazi. Mabuja yarambwiye ngo azamurira Ubu injoki zisimbura izi ngizi, kubita igipfunsi. Nkubita, nkubita. Bo nta kintu bitwaye, saa 11 zuzuye nushaka umuhamagare cyangwa ngenda nakwihamagara, nta kintu bitwaye, umbwire, nta kibazo. Sawa, ubwo ngenda gutelefona, nta kibazo. Reka tubyaranje gutyo, kamanzi nshaka umukiriya w'iyiboro. Iyo boro man, iyo Kanze boro man. Kanze leta muhamagara. Iyo boro man. Iye boro? Ufite umukiriya wa danger agushashura amafaranga menshi cyane man. Iye boro? Deal za danger aho kubita Deal inoti ni zitukura ibiki? gusa. Boro Iyi z'ibiki? boro, Boro man. izihe boro? Iyi ngiyi ufite. Ako sha, ibyo bitari muba mwanyweye ni ibyahehe? Bayise njye nagukundiye. Uzaje urasa nijoro se. Noneho kanze nkubwira, kiriya itegeko ryanjye hano ni mu rugo, nta n'umukobwa wemerewe kwinjira muri iki gipangu usibye abahungu. Isa niba utanyumvisha iryinyo ryawe nzabikura, twumvikane. Ukarihongora. Narihongora man. Ukarigira nk'irya sabyinyo se. Ikaba nkamuhabura. Narihongora bro, narihongora, kandi ntukamenyere man. Isa ntukamenyere. Umukobwa agomba kwinjira hano, ariko Ubu nzamuriye isukari. Kuvuga ngo agahungu kajemo hano. Ah, none njyewe nakubwiye ati nashyizeho itegeko ryanjye, nta mukobwa wemerewe kwinjira hano, ni abahungu gusa. Kandi Ele. Banza unyumve. Ihi. Banza unyumve. Hazagira umuhungu uza hano, Isa unyumve, ntabwo tuvukanye, ntabwo uri musaza wanjye, ntabwo uri uwo muri famille yanjye. Umukozi wanjye. Urakoze. Hazagira umuhungu uza hano agakomanga ukamusubizayo ndi mu nzu, njyewe nawe tuzi. Umva nkubwire. Tuzicana, uranyumva? Kuza nkora iwanyu, uzi ko banyicaje mu mugenda gurimwo amazi, bakanyicaza mu bunyereri hahandi imvura yaguye amakukura agaze. Izi nyundo iyo zavuye urahazi. Twumvikane basi mbanga Isa, suri mukuru. Zisa n'iz'abadaso, nuko nta bendera ry'igihugu Umva ririho. Nyakubwire, suri mukuru, nanjye ntabwo ndi mukuru cyane, ariko twumvikane nk'abantu bakuru. Yego. Aho turi kujanirana. Man, iyi boro ndagazwi. Tudakoraho ga. Man, namaze kuyishyikira man. Iyi boro wayiteye. Ndakubwira ngo rekura. Ntabwo wayirya wenyine nahageze man. Ndakurira. Man, ntabwo wayirya wenyine nahageze man. Ubwire mwiya. Ibiki? Uriyo boro urukumbaza hari boro njye nawe Iyi dufitanye. boro man. Iye boro? Iyi boro Iyi boro wayiteye. urayizi? Iyi boro wayiteye Wowe man. ugaterwa amapiko umuntu, iye boro? Umujene noneho uri kumenyana ntabwo umunsi man. Yenda agaterwa Ahubwo imana. wowe uri kumenyera uramuzi? Imana. Uri kumenyera uramuzi? Imana. Uri kumenyera uramuzi? Wowe uri kumenyera uramuzi? Umujene man. Umujene uri kumenyera uramuzi? Umujene uri kumenyera uramuzi? Umujene uri kumenyera uramuzi? Uranzi? Umva nyine nkubwire, ndabizi turi abantu bakuru, umva nyine. Usibye kungurira akantu gahenze. Ibyo nta kibazo kibirimo, ahubwo umva twumvikane. Mabuja yaje arambwira ati Sunny Boy waguhe capati, waguhe icayi, waguhe cyose. Noneho njyewe narushaho nkarenza amabuja, none niba utari Kandi nawe nkanakubwira n'ikigongo. Umva nkubwire, turi abantu bakuru, urakuze, ikintu nsabye cyose ntabwo nakikwima, sibyo? Kagurira ikigongo simbwire mabuja igihe waziye, dore Umva uri hamwe nyine, umva nkubwire. n'abasore b'ingirigiri bafite imitsatsi. Uri imbogari, ubwo ntabibona. Umva nyine nkubwire, mbabarira, mbabarira, nagukorera ikintu cyose ushaka, sibyo? Hari ibintu ndi kubaza, njyewe umuntu, njyewe unsaba ikintu cyose ushaka, sibyo? Sinjaje ahora ntukwa. Umva nyine. Mabuja mfataga neza kandi azi ko ndi Okay, na umusokito. okay, kaza nkubwire, none nanjye ndisubiraho, sibyo? Ndagufata neza, ndaguha ikintu cyose ushaka, imyenda, amafaranga, ibiryo byose. None ibuke na za nzoga noneho ukunda, iyo nzanda ziguhera kukubonye, Kandi sibyo? abasilamu Umva nyine wallahi. tuvugane. Njye nawe turaziranye. Imibare ni Ngaho ngera umbwire iby'iyo boro, iyo boro ukunda ni iyihe? Iyo ni ubukende Iyo man. boro ukunda ni iyihe? Iyo ni ubukende man. Iyo boro. Iyo ni ubukende. Ubukende ni ibiki? Boro ugiye kuyitera. Umva we, nkubwire, n'undi munsi uzajya uragira muri nyine ugende ukambwira. Njye nawe duhurira kuri boro gusa. Ibyo za boro kurya njye tuganira. We n'undi munsi ujye umenya aho umenyera nawe utamenyera. Izo boro z'ikibazo bene wanjye ni mwene wanjye. Azakwica. N'undi munsi ukumva azakwica. Uri kunyumva? Umva nyine nkubwire. Ibintu byose wowe ushaka nabigukorera, sibyo? Yego. Umva nyine wese ku meza uko nguko. Umva nkwisabire. Kubera ko uri umwana wa mabuja. Abasilamu banywaga agafanta, ariko uyu ubanza nywaga mukorogo. Umva Ndagapfusha. nyine nkubwire kagusha. Utawunywa inzoga, Imana Oh yampana. my God, tubireke. Nzaje ngugirire Tuyagabanye, nta kibazo. ikigongo. Ngo nkubwire. Nzaje ngugirire imvugo. Isanabizi uri mwiza. Untera kandi, Bogari, urumva? sibyo? Ikintu cyose ushaka njye nzakiguha, sibyo? Yego. Ariko umuntu basi uzongera kuza gukomanga nshaka kugira ngo mbwira ko ndi munsi umubwiye ko ari bazima. W'umukobwa. N'umuhungu nta kibazo, sibyo? Twumvikane. Nta muhungu uzinjiramo. Umva nyine umva Isa. Do. Isa, twumvikane man. Umva nyine nkubwire. Ibyo wambwira byose byo, Okay. abakobwa bawe inshuti zawe Umva nyine bazinjira nkubwire, umva nkubwire. ariko icyitwa umuhungu Umva nyine nkubwire. ntabwo yakwinjira. Amfunge neza cyangwa. Okay, twumvikane. Ni igiki nagukorera, sibyo? Yego. Ni igiki nagukorera n'umuhungu akajya araza kunshaka ukamwemera akinjira? Keretse mabuja muhuje mukazaja mwirigwana. Mabuja na nubwo agomba. Cyakoze mabuja we Umva nyine mama wawe muhuye nkubwire, mukajaja wowe. mwirigwana, ibyo yambwira nabyumva. Umva nyine nkubwire. Mama wawe nambwira ngo uzinjize umusore mo hano. Reba ukuntu buri na mwiza ukaba uri kwipfusha ubusa. Umva nyine nkubwire. Ngo baranyura ishaka, baranyura ishaka, baranyura ishaka, baranyura ishaka, baranyura ishaka. Akira rwose, baranyura ishaka, baranyura ishaka. Akira yifata, akira yijyane. Ufite umukiriya, ufite umukiriya. Fata baro yawe ijyane. Ufite umukiriya we n'undi munsi wagikaritasi. Ibigo by'ubundi ni ibyahera. Igihe mbwira ikintu cyose ushaka nyigukorere, ariko umuntu abahungu bajya baraza kundeba kugira binjira, siko? Kundaga amarira y'intare na kana Isa n'isi. twabireka. Kundaga na kamerika nigini. Ngo nta ibyo byose, ibyo Kose nutunkaraga nzemera. Kabiri none. Ko mabuja nangwaho nzakogwa ni. Oya, ntabwo mabuja atazabimenya. Iteka njye nawe tuba tubiziranye gusa, sibyo? Isi si wabyemeye bayo? Igihe ikintu cyose ushaka nzakigukorera, sibyo? Karara amajoro ndi kugufungurira, wanaza ntunzaniye n'akantu kukuzi. Aha noneho kanze nkubwire. None ugiye kwisubira. Buri ko mvuye mu mujyi nkuzanira icyo kurya, buri ko mvuye mu mujyi nkuzanira icyo kurya, si nyine si wane? Ni wanene. Urabyemeye? Aho ngaho nzaje ncumugara. Ubanza umbwire ngo urabyemeye. Yego. Urabyemeye? Cyane. Cyane. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Isa, niyo mpamvu ngukunda. Alhamdulillah rabbil alamin. Isa, ndagukunda, sibyo? Na mwana mabuja yaribyaye. Ndagukunda. Uzi ko ningira umugisha uzaba nka mabuja. Mva nyine kanze ngo Nawe aje ankunda. Mva nyine reka mvugiye mu nzu ubwo turavugana, sibyo? Isa ngukunda. Mwah! Nintakubona baby zabinje nzapfa, usibye n'izuba n'imvura ntizagwe mwana wacu wawe ruzaje unsakuriza, ariko ngufungure ngasanga wasinze nagukonyeho. Yona waji. Je ukora iki hano? Niwane. Umusekirite. I'm G, I'm G, I'm good, I'm good, I'm G. Druze walai, Druze walai. Last original. Umeze. Lil Wayne from America. Bush Duke from Kigali. Uri bushito. Urimo neza. Uri bushari. Bush Duke. None kubikwinjira ko ndakwemereye. Umva nyine tuzishiri. Oya, buretse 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 buretse. Oya, buretse buretse buretse. Kwinjira mu gipangu ntabyemewe. I know, I know, I know, I know. Ndashona kabisa ndakufula. Uri umwirabura usa nanjye, mbwira mu Kinyarwanda. I like to shake Nyarwanda and everything is okay, everything is gonna be okay, bro. Naho nakumva umunyarwanda wo kuvuga Ikinyarwanda. I know, Icyongereza. I know, you know what I'm saying. Oya. Ntabwo urinjira nta Kinyarwanda umbwira. Kinyarwanda ndakivuga. Ahangaha mfite mabuja, mfite n'umukobwa basa. Uriya mukobwa nta mushiki we, nta na musaza we, yamubyaye ari umwe. Uriya mukobwa ndamurindaga cane. Wanjye. Je ndamurindaga bya. Tugwanemo. Mfite ibikoresho. Tugwane? Oh, no. Ubu wanesha se? Oh, no, hapana kurwana wanjye. Hapana kurwana wanjye. Je tugikinnye nakomagura fresh na ndwana. Oya, ntabwo wanshobora. Ndi kukubwira ngo Rasta. Rasta. Yego wanjye. Rasta arapfaga Yego ngo wanjye. ntabwo asinziraga. Rasta yarashanje. Urakazi se? Aragenda muri Amerika. Bamuhaye ikijumba. Yeah. Mashyira Monica. None se hari ikijumba wariye wanakiriye nibuze? Sari Iyo ukijyaho. Sari musi. Iyo ukijyaho. Nayo ndishima. Hari icyo wariye? No. Ubwo rero uje kudusuzugura. Oya. Ubu tubabaye. Umva se, mfitemo ball. Njye mfitemo ball. Kino gipangu mbagamo hembwaga buri kwezi, usibye uriya mukobwa w'umusilamu wiganye nyina, nta n'idini agira. Njye ndiji, ariko nakumenyera akantu kose ushaka, bro. Noneho reka nkwemerera akaboro, sibyo? Reka ngutemo ikiboro, reka uretse gato, uretse gato, uretse Oya. gato. Oya. Njye bamurabure boro za Oya. danger. Ah. Ah. Boro za danger. Oya. Ziri mu bwenge, ziri mu bwenge. Oya. Ndakubwira, bro. Oya. Reka nkwereke sugwamo neza. Ah, ah. Siwemera ko gusoma, siwemera ko kunywa wanjye. Umva nyine, siwemera ko kunywa. Ushaka guhana nanjye? Siwemera ko kunywa, ngiye kukwemerera igicupa kibyibushye cya danger. Umva nyine wanjye. Uru Ngenda rugo baranyihanangirije. Ndagutema igicupa cya danger. Kinini. Cyumva. Kimesike. Cya danger. Amarira y'intare. Urashwanyuka, ndabizi. Ndagakonyora. Uragakonyora niwane. None uraje kureba nde? Nje kureba wa mubebi wa, ni inshuti yanjye, nijya umumenyera buri kimwe mu buzima bwe. Mama ko yambwiye nzamurinde se, uriya mukobwa muje mubyumvikana? Turabyumvikana, mere nawe turaziranye. Muhamagare. Mere nawe. Muhamagare, muhamagare. Kora ku buryo iki gicupa uracyanze, nimuhamagara nta gicupa ndaguha, ninkuha igicupa ntabwo ndaguha. Ndamuhamagara, reka ngiye twivugane igicupa mwihorere, ni siko bimeze. Rwose. Mu kanya n'inzoga ndahita nkunyuraho. Ndagutunganya mu magara, nurava hano wavana utishe. Yeah man, my baby, yeah man, my baby. Hey, the Just people like. Hey, wait. Babe. Umeze neza? Meze wabye. No baby love, baby you. Baby ya ngufite ku mutima. Aba Babylon marikuna. Menya ko ngufite ku mutima. Baby love, baby love, baby you. Hey, zirana muzirana zirana ndakuramira. Ewana, ewana, ewana. Babe, Yo. umeze neza? Ni wane. Ewana, iyo ngubonye mpita numva ubuzima bwose nabuhagarikira aho ngaho, wallahi. Iwi. Sha baby, ikintu cyawe usigaye urabesha ukatwabya ngo. Oh, ntarukubeshye, ntarukubeshye. Uzi ngo iyo udahari, umutima wawe. Cyazi peta ni Ndafite ganja bikanga, nkanywa amayoga bikanga. Ngwino, ngwino, ngwino hano, ariko cyane aho usigaye usuzugura cyane. Ntabwo ndi ingurube. Kugira ngo ngwino uri kugira Njye ndi umusilamu. Uri kugira kuri ingurube. Jewe Wari umusilamu? ingurube. Wari umusilamu nawe? Ajya Umusilamu mu w'inzoga si unywa inzoga. Bakwitaga. Ceceka mubwire ibintu muzaniye. Ibyo se ninde bikubajije? Umva mubwire ibintu muzaniye hano ngaho. Yego. Ngiye, umva ikintu ugiye kukubwira. Bitewe n'ukuntu usigaye witwara muri runo rugo, wowe turakwirukana. Niba umuntu akubwiye ikintu, kuki ukora ibintu bitandukanye byakubwiye? Uriya mukobwa mwamenyeye, jewe nyina niwe umpembaga, ibyo simbirimo. Nkagutekereza, ariko bari kugenda mu nzira nkagutekereza, nagutekereza ibintu byose bigahita bihagarara, agasigara wowe gusa ndi gutekereza. Noneho abantu bakandeba ko se porofeseri byagenze bite, porofeseri bimeze bite ko ahagaze? Zifasha gute? Ubwo njye nahagaze mu nzira nakwamye, ibitekerezo byose niwe. Ubwo turi ahantu, twagiye ahantu pembeni, urumva turi gufata akantu, tugiye i Rubavu ku mazi, tugiye i Gisenyi, man, man, biba byanshanze man. Nawe rero ntukagira urandungura buri munsi. Kuza Uwo munyina w'umukobwa uhembaga ntabwo arimo amase. Muza mwiyibye nzabafata. Bande uzafata? Niyo muzigira abantu benshi. Uzadufata. Nzabagundira. Ako warasaze, ndi kukubwira ngo wowe tugiye kukwirukana, ntabwo uri kubwira, ndi kukubwira. Muri iki gipangu? Tugiye kwirukana muri kino gipangu, usohoke ujye Yose. iwanyu. Mabuja uramukoreshaga? Mabuja ni mama wanjye ariko. Akantu karenze kari turi kumwe mu kanya, urumva mere umbwiye ka kabazo k'amafaranga, mere mba ndamubwiye nti nkubita inoti y'100, mere yabwiye ngo nkubita inoti y'100, numva ari kubigira ibya danger, ndavuga nti noneho. Kugira ngo yereke ukuntu bimeze, urumva nta kintu ndongera kukurabura. Mere iyo namukatiye ibintu byose nari kumubwira n'akantu na kamwe, ahita avuga ati uwo mujene wanjye porofeseri ntabwo agomba kurakara mu buzima no mu maraso. Boro wanjye wayibonye se iri kubica? Mba nashonye ibintu byose. Urumva mere rero nahita ambwira ati ok, amasegonda 3 ndahita nkugezaho iki, ndahita nkugezaho umufungo. Mere ntabwo byatinze, umufungo yahise awunkubita. Ewa. Rahira. Nakoshye. Oh my God. Nta kosa ujya ugira none abantu binjiye muri iyo gipangu banyureyemo nta makosa ugira. Agira uriya mukobwa uhamagara uje hano bamwitagana. Bamwita Rashimi. Rashimi. Rashimi umubaza iyo atinze, iyo atashe atinze ntabwo acaga, ariko bwaje guca abona ari mu rugo. Ahubwo uravuga ajya akagera mu rugo utazi aho yaciye. Jewe sinamukingura isaha zarenze. None niba ajya agera mu nzu ataciye ku gipangu aba yanyuze. Ahubwo ari we muzamu wa hano. Weho. Ari we muzamu wa hano. Weho. Njyewe iki? Weho nka musaza we. Uzana ajaca. Ahantu ajya aca kandi igipangu ari iki ngiki. Ahantu acaga urahazi. Niyo mpamvu wowe ugomba kwirukanwa rero. Gutuma umuntu mu gipangu utazi ngo yanyuze he. Rashimi kubera abagabo mushingiraga atabakundaga. Kubera mwe mwaturitse. Azaja kubana na Jeannette. Urumva be umufunga barawarazi ngiye ngomba kugemura ikibazo cyose wagira be. Oh my God, cyazi niyo mpamvu gukunda. Kugira ngo benshi bizasaba ngo isi banze yicurike ibirimo bizamuka hejuru. Be. Reka nze nyapa. Umva be, ugira ikibazo be. Ntabwo nshaka kujya kure. Ntabwo nshaka kujya kure mba ngira ngo. Oh my God, cyazi. Neza be. Ndagukunda, niyo mpamvu gukunda bana we. Umufungo wawe nawe ugize ute nawe ushyikiriye urukumva? Wowe ufite amakosa menshi cyane winjiza abantu muri kino gipangu kandi twarakwiyamye. Ntabwo twakwiye ko nta muntu wemerewe kwinjira muri kino gipangu atari uwa hano. Kubera nwanguvu se. Ibyo nkora kubera nshwanyukaga. Niba ushwanyagurika se birandeba, niba unaturika, niba unasandagurika. Ariko njewe nubwo nshwanyukaga ni ibintu biri mu mutima gwanje. Ibiki biri mu mutima wawe bikwemerera nta kosa na rimwe nja nkora. Nta kosa na rimwe ujya ukora. Genda woshe mushiki wawe munyirukane nitahire. Nta kosa na rimwe ujya ukora hano. Dode irihe? Dode usibye wowe ubundi nakuvumbuye. Mushiki wawe nta nikosa ajagira. Ni wowe ujurigira. We niba nta kosa na rimwe ujya ukora. Ikosa rimwe uzakora ryonyine rimwe gusa rizahita rikwirukanisha. Ikosa rimwe gusa. Jya mu kazi kawe, jya mu kazi kawe. Genda mu kazi, umva rero. Umunsi mushiki wanjye uzamuzanira abagabo bicana. Jya mu kazi kawe uvana bakamuvanamo umwuka. Jya mu kazi kawe uvana utugamba. Nzasigana nande. Genda. Genda. Nzaguma kuri porotaye. Baby, njye nta kintu wabura mari ibintu by'amafaranga byo nta kibazo habe na gito. Ubundi ni wowe niwo mba nkeneye mu buzima bwanjye. Uri kwiyumva ute se? Rashimi! Rashimi! Rashimi uri gukora icyaha? Uri gukora icyaha? Hano ni ndi kubaza uri gukora icyaha? Inyuma ibaho muri porofeseri uri gukora icyaha, uri gukora icyaha. Wageze hano gute uri gukora icyaha? Inyuma ibaho uri kumwe nawe muri gukora n'iki inyuma ibaho? Iyi nyuma ibaho yiningege iri gukora icyaha, manzi ubwire iri gukora icyaha hano, inyuma ibaho gukora icyaha. Inyuma ibaho uri gukora icyaha. Ushaka kugira nawe abantu ukazajya rugana n'imbaho ukanywa n'ibitabi. Izi njyagera zinywa ibitabi, iyi njyagera iri gukora icyaha. Yaje kunsura ariko ntago ari mayibobo. Ari kugusura bibi kigutusugwa n'amayibobo. Iki gihora muri polisi cyibye iki ni igisambo giteka imitwe kiratubura ari gukora icyaha. Nawe ku hejuru y'amafuti ujya gushyira n'ibindi bintu. Ibifuti ukora si tubizi byose si byaturambiye. Ari gukora icyaha ngaho. He nawe bro urarambiranye. Ni kubwira ngo ahe. He uyu umuntu aba yanakwita. Ni kubwira ngo ahe. Uyu ni turi kwitanga ikiraro. Iyi ni mayibobo. Mayibobo ya hehe. Mayibobo ahantu hose. Bro ujya ugabanya amagambo ujya urubaha abantu. Niba usanze ndi kuganira n'umuntu tuza ureke kumwita mayibobo. Uri kuganira n'umuntu? Ndi kuganira. Uyu suri kubona ari iki nyine? Uyu ni umuntu. Ako umundi wa uyu ni umuntu. Bro nutume gusuzuma. Uyu ni umuntu. Iki ni mayibobo ahantu hose barayizi uri guhagarara kurindi ishazwa vuba. Uri guhagarara kurindi. Ni uri gushinga yishoze. Wabonye kubera guharanira na mayibobo ukuntu byagenze. Ubundi ngegerageza hano gute? Isa! Yoya! Wa Isa! Bro! Iyi mayibobo yageze hano ngaho gute? Ah, ubafasha mukobwa wa mabuja. Yambwiye ko Icazwa hano ngagira vuba vuba, icara aho ngaho. Je n'umusekirite hano. Ako bro. Icara gira, icara. Waje kumutereta none uje kumutuka. Ndakubwiye ngo icara hano. Nawe n'impamvu. Niwe ari gutuka. Ni jewe nyine urwo nari gutuka. Kweli? Nawe icara. Inyuma wowe wegeze muno gute? Sota wikomeza gutuka sheri wagira ngo ni mayibobo. We. Wese iki? Uyanguriye akantu kugira ngo njaje muhishira ikigongwe. Kumbe utange ruswa kugira ngo hano hajijire ijire abo. Wapi ruswa? Umukobwa wawe uje ntabwo wamwica. Icara hano gawe. Icara hariya. Ese ubundi wewe ko wigize ikintu kitazi ko kimeze. Inyongo yongeresha kumenya ngo abantu ubwire banyuze he kujya ingegere nje mu kino gipangu yanyuze. Umukobwa uje kugira ngo afite nyina se si wowe wabazanye. Je nta muntu waca hariya. None uyu muhungu yanyuze niba ataca hariya. Yaciye handi atari hano ngaho. Ahubwo nahavuge. Ari namuteza amaguru. We ntabwo uyu muhungu yigeze abanyamagambo. Aho yaciye ntabwo bibareba mwese. Uvugisha ukuri. Uvugisha ukuri. Ntabwo bikureba kuri kumva. Bitari byasha abanyamagambo. Jewe. Jewe. Vugisha ukuri. Abanyamagambo. Ndakuragira. Afe. Je n'umusokirite. Afe. Afe. Nukagira amenyere. Nukuri wagira ukagira atsuzugura. Je n'umukobwa wa mabuja kugira mu Rwanda. Enda n'amagofero gawe da. Enda n'amagofero gawe. Cara hasi. Oya nawe hasi. Muje kunera muri rwa mabuja. Sha tugiye kurwana inkundura. Suko umuntu usanzwe kwihanganira akavuga ko kwangana. Ako ubundi ko mbabona wibyimbije umenye kuri ubundi wabiki. Wantwara iki? Ukuri. Ukuri nyine. Ukuri bwoko ki? Icara hasi. Icara vuba. Hasi. Nje ukurinda gahunda ugiye. Isa n'abagabanya amagambo. Abo bazaye urugo nakubwira bazagukuka nugira ngo ndiki. Ngabanyaho amagambo. Ntabwo nsiba kuba nsiba kunzibisha ntanduriki. Kuri ko wanjye nagomba kuba. Wanyambutse n'akanifomu gatanguye umukandara. Gabanya amagambo nawe ugomba kumenya ukuri. Ntabwo mpemba. Isa wagabanya. Uyu muhungu. Abo abahungu reka bavuge. Isa gabanya amagambo nawe. Reka bavukane. Ntabwo yiceceka. Nankukane karabo. Wabacishije. Usubira kureba. Winuga urutoki nawe. Winuga. Wanyujije. Isa wagabanyije amagambo. Mabuja. Njya kukubwiza ukuri kumvikana. Kamuhamagara. Isa wambwiye imbere ubundi nkawe. Ukuri njya kukubwirira hano nta n'ikintu urakukura. Sibyo? Uyu muhungu uri hano murebe wide. Ni mayibobo. Iye mayibobo. Urenda kukuryoshya ngo nyene watusekura nuri kunyura. None njyewe ni kubaza aho yaciye uransobanura. Usubira kureba. Hano ni iwanyu we. Uyu muhungu ntabwo ari mayibobo, uyu ni boyfriend wanjye. Uyu ni sheri wanjye. Nta n'ikintu urabikoraho niko kuri aho urajya nta n'ikintu urabikora. Uvuze ngo uyu ni boyfriend. Jewe uramubona. Uvuze ngo iki? Ahantu naje ku muryango ukumva. Uvuze urambwira ahantu wabacishije n'ubwo umukobwa wa mabuja kazi. Ukuri kuri hano nta n'icyo uyu ni boyfriend wanjye. Uvuga wakora iki? Weho rero, weho n'uyu. Uyu mukobwa niwe wakundaga mwese simbizi. Haruragira ikibazo kinini kamurisha imbwa.